ndongera gukurarikira gufatanya nanjye gusengera itorero muri kano kanya, kandi nzi neza yuko uranezerwa muri runo rukurikirane rw'amasengesho tugenda dufata igihe tukiga uko umuntu yasengera igice runaka. Mbere na mbere, mbere yuko twinjira umwanya wo gusenga, reka tubanze turebere hamwe itorero ni iki, church cyangwa se eglise ni iki. Hari igihe abantu benshi iyo umuntu avuze itorero bumva inyubako, ariko itorero rirenze iriya nyubako mureba. Wenda tugiye tukabanza tukarebaho ijambo eglise cyangwa se church byaturutse mu Kigiriki, byaturutse ku ijambo ryitwa ecclesia. Ecclesia nabyo bishatse kuvuga ihuriro, abantu bahuriye. Mu buryo rero bwagutse, itorero ni ihuriro ry'abantu bubaha Kristo. Aha ndavuga itorero rya Kristo, ni umubiri wa Kristo, cyangwa se ni itorero rihuriye ku mubiri wa Kristo. Kandi buryo itorero rihera mu rugo. Mu Baroma ibice 16 umurongo wa 5, Pawulo yaranditse aravuga ngo munsi uhuriza itorero ryo mu rugo. Ni ukuvuga ngo umubiri wa Kristo uhera hahandi mu rugo, mu muryango. Muri ya nzu muhuriyemo, mutari mwajya muri ya nzu yindi mwebwe mwita urusengero. Hanyuma ugiye mu Efeso igice cya 2 umurongo wa 22 kugera kwa 23, naho haravuga ngo Imana yashyize ibintu byose munsi y'ibirenge bye, hanyuma wamugira umutwe w'ibintu byose, kandi amugira umutwe w'itorero ari wo mubiri we. Bivuze ngo abantu bose bizera Kristo, baba ari mu Rwanda, baba ari muri Afrika, baba ari mu Burayi, muri Amerika, muri Asia, muri Oceania, abo bose bagize icyo bita itorero rimwe. Niyo mpamvu mu gusengera itorero rero hera kuri rimwe ryo mu muryango, mu bo musangiye kwizera mu muryango, zamura kuri babandi musangiye kwizera hamwe uteranira, icyo twakwita denomination mu ndimi z'amahanga, amazina nyine hahandi hitirirwa itorero muhurira, ihuriro ryanyu muhura mwitwa gute. Zamura itorero ryo mu rwego rw'igihugu, abizera bose niyo mwamudahuriye mu ihuriro rimwe, yewe nibinagushobokera ugire ku rwego rw'umugabane, ugire no ku rwego rw'isi. Ubwo nibwo buryo umuntu akwiriye gusengera itorero. By'umwihariko itorero rigizwe n'ibice bitatu nshaka ko twibandaho muri rino sengesho. Igice cya mbere ni Kristo nk'umutwe, tumaze kubibona mu Befeso. Ntabwo tumusengera we, ahubwo turasaba ngo ibice bibiri bisigaye ngiye kubabwira bigirane ubusabane na wa mutwe, kuko uyu mutwe aho werekeye niho n'ibindi bice bikurikira. Ariko ikibazo ni uko hari igihe twebwe tugaragara nk'umubiri, aho umutwe ushaka ko twerekera, aho Kristo ashaka ko tujya, twebwe tudakunda kuhajya. Ibice bibiri bikurikiye ni ibi: n'abayobozi bayobora ya matorero cyangwa ya mahuriro mato mato ari mu gihugu, kuko ku isi hariho itorero rimwe rya Kristo, no mu gihugu haba harimo itorero rimwe rya Kristo. Cyokora hakabamo amahuriro menshi aho rya torero rigenda rihurira hatandukanye, kuko abantu ntibabona inzu bakwirwamo imwe. Kristo niwe mutwe, rero ukwiriye gusengera abayobozi, uhereye ku bayobozi bo ku itorero ryo mu rugo. Ninde chef de famille? Ninde wakijijwe mbere se mu muryango, ukamusengera kugira ngo ayobore abandi? Ugasengera abayobozi bayobora ryahuriro uteraniramo, iryo nise denomination cyangwa denomination. Ugasengera n'abayoborwa aribo ba Kristo, kugira ngo hagati yabo n'abayobora habe mu bwumvikane. Icyo gihe uzaba wasengeye itorero koko neza. Ibindi byo ari byo byose uzakenera: kwatura, ububyutse, kwiyongera k'umubare, kurwanya ubukene, kuzamuka mu zindi ntera, gukoresha impano z'umwuka. Ibyo byose
nuba wasenze kugira ngo abayobora abandi nabo bayobora bumvikane, ndetse ibyo bice byombi binumvikane n'umuyobozi mukuru Yesu Kristo, ibindi bizajya bikorohera. Reka dusenge. Ndagushima Mwami Imana ko watwimenyesheje, ndagushima ko wemeye gutanga Yesu Kristo akadupfira. Twe twari abanyamahanga, ndetse twari n'abimukira, ndetse twari n'abasuhuke, ndetse twa nta burenganzira twari dufite ku masezerano yawe. Ariko ku bwa Kristo byarakunze, uhabwe icyubahiro ku bwe. Ndasenze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ngo abayobozi bayobora amahuriro, bayobora abakristo mu gihugu cy'u Rwanda, ubahe imbaraga zawe, ubahe kukubaha, ubahe gucira bugufi abo bayobora, ubahe gutega amatwi, ubahe kuba ababyeyi kurusha kuba abanyarukoni n'abatanga amabwiriza n'amahame n'amategeko gusa. Kuko waravuze ngo ushaka kuba mukuru abo mugaragu wa bose. Ndasenze ngo bagire uwo mwuka wo guca bugufi, wogeje ibirenge abigishwa bawe, watubereye icyitegererezo. Reka abayobora abandi nabo bagire ku rugero rwo gucira bugufi abo bayobora. Mwami w'abami, nsengeye n'abayoborwa kandi abakristo, kugira ngo nabo bubahe aba bayobora. Kuko ijambo ryawe ratubwira ngo nta butwari butava ku Uwiteka, nta butwari butava kuri wowe. Reka babubahe, babagandukire, babe nk'abana, bemere kumva, bemere no kumvira. Kandi Mwami w'abami, uko gukorana, uko kuzuzanya ni kuba hagati aho. Nta kabuza bazaba bafitanye ubusabane nawe, bazaba bafitanye ubusabane na Kristo nk'umutwe w'itorero. Itorero rizagenda neza, hazagaragaramo iterambere, abarwayi bazahagira bakire, ububyutse buzagaragara, icyo bazashaka kugeraho cyose bazakigeraho. Mwami w'abami, kandi nsengeye itorero ryo mu muryango, icyo nicyo cyicaro gikuru. Ndasenze kugira ngo mu miryango abakubaha bigaragare ko bakubaha koko, hatabaho kwishushanya no kubeshyabeshyana, ahubwo habeho gucirana bugufi, byose bihere mu muryango hasi, bizazamuke bijye mu mahuriro, bigire ku rwego rw'igihugu, ku rwego rw'umugabane no ku rwego rw'isi. Twese tuba bakubaha. Hembura itorero ryawe mu bihe nk'ibi bya nyuma, urisukire ku mwuka wawe wera. Mbisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo nizeye. Amen.